Twongeye kukuramutsa amahoro y'Imana, nshuti mukundwa mwene data, turizera ko umeze neza ukomeye, hanyuma Imana iguhe umugisha. Aha, ndagira ngo rero twongere tuganire uyu munsi. Ijambo turimo kuganira ni ijambo rivuga ngo imbuto irabibwa ntiribwa. Imbuto irabibwa ntiribwa. Haribwa umwimbu hakabibwa imbuto. Niba ukeneye kubaho neza ahazaza, uyu munsi iga kubiba. Niba ukeneye gusaza neza amasaziro meza, uyu munsi iga kubiba. Imbuto irabibwa ntiribwa. Iyo umuntu ariye imbuto asaza nabi, asaza yanduranya, asaza yicuza, imbere aricuza, yicuza impamvu yariye imbuto. Reka rero twongere dukomeze tuganire, turebe ejo twavuze umurima ukwiye kuba ubibwamwo imbuto, twasanze ari ukubiba ku gicaniro. Uyu munsi reka twongere tuganire igitabo cy'Umusiguzi ibice 11 umurongo waho wa mbere, turasoma n'umurongo waho turaheza n'umurongo waho wa kane. Haravuze ngo nyanyagiza imbuto yawe ku mazi, kuko igihe nigisohora uzayibona hashize iminsi myinshi. Ndasubiramo, nyanyagiza imbuto yawe ku mazi, kuko igihe nigisohora uzayibona hashize iminsi myinshi. Murongo wa kabiri, ubigabanye barindwi ndetse n'umunani, kuko utazi ibyo ibyago bizatera ku isi ibyo ari byo. Umurongo wa gatatu, iyo igicu cyuzuyemwo n'imvura biyisandaza ku isi, kandi igiti iyo kiguye cyerekeye ikusi cyangwa ikasi, aho kiguye niho kiguma. Umurongo wa kane, uhora yitegereza umuyaga ntabiba, kandi uhora areba ibicu ntasarura. Uhora yitegereza umuyaga, uhora yitegereza ibicu, ntabwo uhora yitegereza umuyaga ntabiba, uhora yitegereza ibicu ntasarura. Bivuze ngo umubibyi akwiye kuba ari umuntu rero ugira gute, wizera. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Aya ni amagambo Salomo yavuze ngo fata imbuto yikure mu bubiko, yisohore, genda uyinyanyagize, uyinyanyagize ku mazi, hafi ahantu hari amazi. Ni ukuvuga ngo ahantu hari amazi ni imirima myiza, imirima ifitemo amazi, imirima ifitemo amazi, unyanyagizemo imbuto yawe. Hanyuma iyo icyo iza kuba yakora iyi mbuto iraza kumera, hanyuma niyaza kuba yamera iraza kuba yaba nyinshi, iraza kunguka, biraza kugenda neza. Aya ni amagambo Salomo yavuze. Salomo ni umugabo umwe mu babayeho wari ufite ubwenge, ni umugabo umwe mu babayeho wahawe ubwenge bukomeye cyane. Noneho rero aravuga ngo fata imbuto, kura imbuto mu bubiko. Uyu munsi niba ufite amafaranga kuri konti, ntabwo nakugira inama ko wakomeza kuyagumizaho aho ngaho, ahubwo yakureho, fata imbuto, yakureho, yagira imbuto, hanyuma ugende uyagira ibintu uyemvetisamo. Fata imbuto yawe uyibibe, winyanyagize. Kandi noneho we aravuga ngo yihereze n'abantu, kumbure barindwi, kumbure babe umunani, ngo kubera kuko hari ibintu utazi. Aravuga ngo ntabwo wamenya aho igiti kigwa cyerekeza. Igiti gishobora kugwa cyerekeza iburasirazuba cyangwa se ikusi. Bivuze iki? Bivuze ngo ntabwo wamenya ahantu uzokwimburira. Ntabwo wamenya ahantu uzabonera umugisha. Wowe icyo usabwa ni ukwizera, ugafata imbuto ukayikura mu bubiko ukayibiba, ndetse ukaba wanayibiba no mu bantu bagiye batandukanye, ba bantu bakora ibikorwa byiza, ba bantu bakora ibikorwa by'urukundo, ba bantu bakora ibikorwa byo gufasha. Buriya iyo ufashije umuntu, ntabwo ibyo bintu byijyana. Iyo ubibye umuntu ukamubibaho, ntabwo ibyo bintu byijyana. Gusa umenya umuntu ubibyeho ko ari mu kirere cyiza. Ntabwo ibyo bintu byijyana. Ibyo bintu urabisarura, urabyungukamo imbere, byange bikunde ya mbuto irakugarukira kandi igaruka yungutse. Bantu bakora ibikorwa byiza byo gufasha, nababwira ngo kuraje, ibyo bikorwa byiza muzabona inyungu yabyo imbere. Ariko ba bantu baguma bafata imbuto ntibayirekure, ntabwo bazabona inyungu z'ibikorwa bakoze. Imbuto irabibwa ntibikwa, imbuto irabibwa ntiribwa. Sohora imbuto uyirekure, uyinyanyagize mu mirima igiye itandukanye. Imirima mvuga, imbuto yawe ushobora kuyiba umurima rega wakubera, burya ushobora no kubiba mu muntu, kandi umuntu bibyemwo bikazakunguka. Ariko icyo nkubwira cyo ni uko usohora imbuto. Imana yacu itugirire neza cyane. Salomo aravuga ngo nyanyagize imbuto yawe ku mazi ubibe, kandi ngo yihereze abantu barindwi, ndetse nibashaka babe n'abantu umunani, kuko ntabwo uzi iby'ejo hazaza. Umuntu ntabwo amenya iby'ahazaza, ahubwo umuntu amenya iby'aho avuye. Niyo mpamvu rero imbuto yawe ukwiye kuyinyanyagiza ahantu henshi hagiye hatandukanye, kuko ntabwo uzi aho igiti kizagwa cyerekeza. Uyu munsi wige kubiba, nshuti y'umusaraba. Iga kubiba, wige kubiba mu nzu y'Imana, wige kubiba ku gicaniro, wige kubiba mu bantu b'Imana, wige kubiba mu gikorwa cy'Imana, wige kubiba. Sohora imbuto yawe ubibe. Iyo ubibye ibikorwa birakugarukira. Ntabwo byijyana. Kubiba ntabwo ari ibintu bigenda ngo ubikore ngo byijyane, oya, biragaruka. Ariko hari abantu batajya babiba ngo abantu bitegereze igicu. Ni ba bantu bajya bashyiramo imibare myinshi, bakumva ibintu by'Imana bashyizemo ibiharuro byinshi. Abantu bitegereza ngo igicu, bitegereza n'umuyaga, abo bantu ngo ntibajye babiba. Ariko ijambo riratubwiye ngo ukwiye kuva mu gitigiri cy'abo bantu bareba umuyaga n'ibicu, ahubwo wowe ugahagarara mu kwizera, ugasohora imbuto yawe ukayinyanyagiza. Imbuto yawe ushobora kuyibiba mu bintu bigiye bitandukanye, ushobora no kuyishyira mu bikorwa by'ubucuruzi, ibikorwa bigiye bitandukanye. Iyo mbuto izokungukira, iyo mbuto izamera, iyo mbuto izamera. Iyo ufashe imbuto ukayibiba ku mfubyi, iyo mbuto iragaruka. Iyo ufashe imbuto ukayibiba mu mupfakazi, iyo mbuto iragaruka. Iyo ufashe imbuto ukayibiba ku muntu urwaye, umuntu utishoboye, iyo mbuto iragaruka. Iyo ufashe imbuto ukayibiba ku gicaniro cy'Imana, iyo mbuto iragaruka. Iyo ufashe imbuto ukayibiba ku mukozi w'Imana, iyo mbuto iragaruka. Iyo ufashe imbuto ukayibiba mu bintu bigiye bitandukanye ariko Imana iboneramo icyubahiro, iyo mbuto iragaruka. Sohora imbuto yawe uyirekure, uyinyanyagize, kugira ngo ejo uzanezerwe, ejo uzabone umugisha, ejo uzabone umwimbu. Uyu munsi iga gusohora imbuto yawe uyitange. Nuguma gufata imbuto yawe ukayigumya, ntabwo uri bwunguke. Sohora imbuto yawe, amaboko yawe arekure imbuto, uraza kubona umugisha, uraza kubona ibyawe bifunguka, uraza kubona ijuru rigusha imvura y'umugisha mu byawe. Ariko iga gusohora imbuto. Iyo tuvuze gusohora imbuto, turasobanuye ngo amaboko yawe yigishe gutanga, amaboko yawe yigishe kugira ibintu atanze, yigishe kugira ibintu arekuye, yigishe kugira ibintu abibye. Kandi iyo umuntu abibye arasarura. Iyo umuntu akoreye Imana byange bikunde ntabwo byijyana. Iyo umuntu agize ibintu abiba mu nzu y'Imana, ibyo bintu ntibyijyana. Sohora imbuto yawe uyinyanyagize, uzabona ibyiza, uzabona umugisha, uzabona imiryango ifunguka, uzabona amateka ahinduka, uzabona Imana ikugirira neza. Ubu butumwa bwakire mu izina rya Yesu, kandi busangize inshuti zawe. Wowe ubikoze, Imana iguha umugisha. Shalom, shalom.